haleluya, sifa ni za Mungu milele na milele. First of all, I greet everyone who is following this program in the name of Jesus. I greet you because the love of God is all over the world, and Almighty God want to change your life and perform many different miracles. I greet you in our Savior, Jesus Christ, wherever you are, especially those who follow this service. I am telling you that I love you so much. And those who have subscribed, who remembered, who knew that they should subscribe, share, and comment, give some comments on this channel. Thank you for whatever you are doing. And I'm telling you that I love you so much, and I always pray for you. And I hope that you will get successful in whatever you do in Jesus' name. Hallelujah. Ntangiye mbasuhuza mwese mbabwira ngo Imana ibagirire neza. Mbasuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kubw'urukundo rwe n'imbabazi ze, kandi mbabwira ngo abashoboye gukora subscribe, abakanze kuri ako kazogera, abashoboye ndetse gusangiza irivuga butumwa abandi, ndetse abashoboye no kugira ibyo bavuga, gutanga igitekerezo, mwese Imana ibaho umugisha mu byo mukora, kandi mugire amahoro, mugire amahirwe, mwunguke mu byo mukora mu buzima bwayo, kandi tuziye ko Imana izakora byinshi. Imana ishimwe kandi habe icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero, uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya w'igiciro ku buzima bwawe, ni umwanya w'igiciro, ni umwanya wagombye gutekereza ku rukundo rw'Imana, ku mbabazi z'Imana. Niyo mpamvu none nkubwira ngo egera hino ukurikire iyi gahunda, ukurikire icyo Uwiteka Imana yaduhaye, ubutumwa bwiza yaduhaye, kugira ngo tubashe kubusangira, bugira icyo bukora mu buzima bwawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Mbere y'uko dutangira rero, reka tubanze dusenge, tusabe Imana kugira ngo ize ibane natwe kandi twigaragarize muri byose. Kandi Bibiliya nk'uko twatangiye dusoma mu gitabo cy'Itangiriro umurongo wa mbere, igice cya mbere umurongo wa mbere avuga ngo mbere na mbere Imana. Mu byo ukora byose, waba ugenda, waba umuvuga, mbere hari icyo ugiye kubanza gukora utekereje ku Mana, nemeza yuko udashobora kugwa mu mosha, kandi Imana yakuyobora ukabasha kugira ibyo ugeraho kuko uri kumwe n'Imana. Hamwe n'Imana byose birashoboka. With Almighty God everything is possible. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. So my Almighty God, and bless you in the name of Jesus Christ. Before we proceed, our journal reading the book, we still reading the book of Genesis. Turacyasoma igitabo cy'Itangiriro. Before just we read, let's pray in Kinyarwanda and to welcome the Holy Spirit and Almighty God so that He may lead this service. Bityo kugira ngo umwuka w'Imana reka duse kugira ngo aze ayobore iyi gahunda. Katubanze dusenge mu izina rya Yesu. Urakoze Data Uwiteka Mwami Imana Nyiringabo, kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe dushoboje aka kanya. Ni ukuri Imana nyamana, Imana nziza, Imana itari ryangombe, itari Bayali, Imana itari Ashera, itari nk'ikigirwamana, itari nk'umuntu uwo ari we wese. Imana yahamagaye abakozi bawo kandi ikabaha ubwenge, ikabaha ubushobozi. Ndakoretse kugira ngo uziyobore iyi gahunda, muri izi mbaraga z'umwuka wera zize ziyobore iki cyigisho cy'umunsi, kugira ngo Uwiteka buri umwe wese ugikurikiye nonaha n'uzagikurikira ahazaza kizagira icyo kimukora mu buzima bwe, kigereho kimukura kandi kigihindure byinshi kuri we, mu izina rya Yesu. Urakoze Data kuko ubyumvishe kandi bikoze, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Dear listeners, nshuti bavandimwe, tugiye gukomeza twiga icyigisho muri rusange hamwe twatangiye. Turi mu gitabo cy'Itangiriro, ubutumwa bwiza. Tugiye kureba, ubushize twagarukiye ku gice cya 3 umurongo wa 7. Uyu munsi rero tugiye gukomeza
umurongo wa 8. Kadusome rero, ariko hamwe n'ibyo turi kumwe n'umukozi w'Imana Julie agiye kudufasha gusoma mu Bibiliya y'Ikinyarwanda, ngewe ndagerageza gusoma muri Bibiliya y'Icyongereza. Reka dusome umurongo Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 8. Kadusome mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 8. Umutwe uravuga ngo Imana ihana inzoka na Adamu na Eva. Umurongo wa 8. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Hallelujah. The Bible says, this is, I'm going to read the English Bible says, that evening they had the Lord God walking in the garden, and they hid from him among the trees. Reka dusome umurongo wa 9. Umurongo wa 9 haranditswe ngo Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe? But the Lord God called out to the man, where are you? Umurongo wa 10. Umurongo wa 10 haranditswe ngo arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ninyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. English Bible says, he answered, I heard you in the garden. I was afraid and hid from you because I was naked. Umurongo wa 11 ugira ati, umurongo wa 11 haranditswe ngo iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? The verse 11 says in my English Bible says, who told you that you were naked? God asked, did you eat the fruit that I told you not to eat? Umurongo wa 12. Umurongo wa 12 haranditswe ngo uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Verse 12, it says that the man answered the woman, the man answered, the woman you put here with me gave me the fruit and I ate it. Soma umurongo wa 13 twumva uko avuga. Umurongo wa 13 haranditswe ngo Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati inzoka yanshutse ndazirya. My English Bible says, the Lord God asked the woman, why did you do this? She replied, the snake tricked me into eating it. Nshuti bavandimwe bakundwa, aha tumaze gusoma hari ijambo rimwe rikomeye ririmo, duhereye ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 13. Ijambo rikomeye ririmo nuko umuntu yamaze gukora icyaha, umuntu amaze kugwa mu cyaha, ashakisha uburyo yahunga icyaha cyangwa yahunga inzira yakozemo icyaha, agatangira kwigira umwere, agatangira guhangana no kuburana. Hari benshi ndetse baba bakoze ibyaha nko mu buzima busanzwe, ugasanga abashasa abavoka kandi azi ko yakoze icyaha. Ariko ngiye nkubwire ngo aha, iyo umunyabyaha yakoze icyaha arabimenya, kuko umutima nturya ruswa. Eva amaze kurya urubuto, amaze guca urubuto akarurya akajyanira na Adamu, yohejwe n'inzoka nk'uko abivuga, ntabwo yahise asaba imbabazi ngo abwire umuremyi ati duharenze kuri rya tegeko, ahubwo tubabarire. Icyari gikwiriye nuko agomba kuvuga ati mumbabarire kuko nakoze icyaha, izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Ese hari icyo umwuka w'Imana uri kukuburira? Iyo wakoze icyaha wibuka gusaba imbabazi umuremyi wawe? Ese iyo waguye mu cyaha wibuka gusaba Imana imbabazi ugaca bugufi ukagira umutima umenetse? Imana idusange kandi itugirire neza. Uyu Eva yagerageje kugenda abyikuraho, aravuga ngo ni inzoka yamushutse. Burya kenshi umuntu iyo ahuye n'ingaruka y'icyaha niyo atangira gutekereza ngo ese kuki nakoze iki cyaha. Ingaruka zije, ariko Imana iturwanirire.
bibaye byiza nuko wafata icyemezo ugahindukira. Ibuka aho waguye, usaba Imana imbabazi ubabarirwe, we kumera nka Eva. Watangiye kuvuga ngo n'undi wanyoheje, ni inzoka yanyoheje. Imana iturwanirire. Reka dukomeze dusoma umurongo wa 14. Umurongo wa 14 yaranditswe ngo, Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zose zo mu ishyamba. Uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Ugeze 19. Reka dukomeze 19 yego. Dukomeze na 15. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe. Ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa agatsitsino. Umurongo wa 16. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda. Uzajya ubyara abana ubabare. Kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe, nawe azagutwara. Umurongo wa 17. Na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukajya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo, ugombye kubiruhira. Umurongo wa 18. Buzajya bukumereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Umurongo wa 19. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka, kuko arimo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzasubira. Hallelujah. This verse shows us all together what we can say that's a consequence of sin, or where God pronounced the judgment. Mu yandi magambo hano, iyi mirongo iratwereka ingaruka y'icyaha. Ko Adamu na Eva bamaze gucumura, bamaze kugwa mu cyaha, bakarenga ku itegeko Imana yabahaye, bahise bahura n'ibihano, bahise babona ingaruka y'icyaha. Reka dusome Bibiliya y'Icyongereza. Let's read our English Bible from verse 14 up to 19. Let's read. The title said, God pronounced the judgment. Then the Lord God said to the snake, you will be punished for this. You alone of all the animals must bear this curse. From now on you will crawl on your belly, and you will have to eat dust as long as you live. 15. I will make you and the woman hate each other. Her offspring and yours will always be enemies. Her offspring will crush your head, and you will bite their heel. 16. And he said to the man, I will increase your trouble in pregnancy and your pain in giving birth. In spite of this, you will still have desire for your husband, yet you will be subject to him. Verse 17. And he said to the man, you will listen to your wife and eat the fruit which I told you not to eat. Because of what you have done, the ground will be under a curse. You will have to work hard all your life to make it produce enough food for you. Verse 18. I will produce weeds and stones, and I will have to eat wild plants. Verse 19. You will have to work hard and sweat to make the soil produce anything until you go back to the soil from which you were formed. You were made from soil, and you will become soil again. Imana idusange kandi tugire neza. Muvandimwe nshuti, aha berekana ko ukugucumura, ukukurenga kw'iteko by'Imana byazaniye akaga n'amakuba isi.
byazaniye akaga n'amakuba Adamu na Eva, ndetse natwe twamukomotseho. Niko ingorane zatangiye kuza mu isi. Tubonye ko inzoka byayiviriyemo gutangira kugenda ikururuka igendera ku nda hasi ikuruka. Tubona ko ubutaka bwaravumwe. Tubona ko umugabo azajya akora yiyusha kuya kugira ngo abeho, bikaba ikibazo, ku buzima bukagorana. Nta muntu n'umwe uzigera ahagarika ibi bintu, nubwo usanga abantu bavuga ngo barashaka ubuzima bwiza, ariko ntibizashoboka. Ntabwo bizigera bibaho kuzarenda isi ikurwaho. Umugore yazaniwe nawe kuzabyara ababaye n'ibindi n'ibindi. Ikindi akaba submitted ku mugabo, akumvira umugabo byanze bikunze. Buri kintu cyose agiye gukora bigasaba ko abaza umugabo, nubwo isi ishaka kubihindura, ariko ntabwo bizashoboka. Hamwe n'ibyo rero, nshuti muvandimwe, Imana ntabwo yigeze itererana umwana w'umuntu ngo iterane Adamu na Eva, nubwo bacumuye. Hamwe natwe nuko bimeze. Imana yashyizeho itorero ryayo kugira ngo ngewe nawe tube umubiri imwe muri Kristo Yesu, ko yaje guhindura byinshi. Kristo yaje muri iyi si gushaka uwazimiye, gushaka umunyabyaha, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Bibiliya itubwira neza, iyo turebye nkuko iyo tubonye mu butumwa bwiza bwa Yakobo ibice 4 umurongo wa 7 n'uwa 8, ahangaha bisobanura neza ngo nubwo Satani yagabye igitero ku mwana w'umuntu, nubwo Satani yagabye igitero akoresheje umugore paka bikagera ku mugabo, ariko hari humure. Biratubwira ngo nuko rero mugandukire Imana. Ni nayo topic y'iri somo, ni nayo topic ikomeye cyane ukwiriye kumva, ngo mugandukire Imana ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Ngo mwegera Imana nayo izabegera. Ngo yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri mwiyeze imitima. Imana idusange. I can try even reading the English Bible. It says as so then submit yourselves to God, resist the devil and he will run away from you. Bibiliya y'Icyongereza bivuga neza ngo the devil will run away. Satani azabahunga, aziruka agenda kutamuhaye karibu. Iyo utamuhaye karibu ntabwo azi wawe, utamuhaye karibu ntabwo azigera azi wawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. The Bible says, come near to God. Ngwino egera Imana and they will come near to you. Imana nayo izakwegera. Wash your hands. Karaba intoki zawe, wiyeze imitima. You sinners, purify your hearts, you hypocrites. Wowe ufite imitima ibiri, uyu munsi wagiye gusenga Imana, wagiye mu rusengero, ejo wagiye mu bapfumu, ejo ugahindukira, nanone wasubiye gusenga, ejo urisura ukitwa umukristo, ejo ukitwa ujya gupfumura, ejo ukajya mu bapfumu. Hagarara aho ngaho, wizere Imana yonyine, uyishyire mu ibyiringiro, izakugira neza, ibane nawe, izaguha umugisha mu byo ukora byose. Reka dukomeze rero dusoza. Turasoma Bibiliya y'Ikinyarwanda umurongo wa 20 turageza ku murongo wa 24 dusozereza ahangaha. Umurongo wa 20 yaranditswe ngo uwo mugabo yita umugore we Eva kuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Kadusome tumaze gusoma umurongo wa 20 n'umurongo wa 21. Kadusome umurongo wa 22. Umutwe uravuga ngo Imana ikura Adamu muri Edeni. Umurongo wa 22. Uwiteka Imana iravuga iti, dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe, ku buryo kumenya icyiza n'ikibi. Noneho atarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya, akarama iteka ryose. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi
muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Haleluya, haleluya. Mungu asifiwe, sifa ni zake. Urakoze cyane kudufasha gusoma. Imana iguhumugisha. Ni ukuri Imana ikugire neza. Jiriye, urakoze cyane mukozi w'Imana. Imana iguhumugisha, ni ukuri kudufasha. Hamwe n'ibyo rero reka tubanze dusome Biblia y'Icyongereza. Let's read the English Bible. The English Bible says, in the name of Jesus, we are going to read from verse 20 up to 24, and we will stop by there. The Bible says Adam named his wife Eve because she was the mother of all human beings. And the Lord God made clothes out of animal skins for Adam and his wife, and he clothed them. Then the Lord God said, now the man has become like one of us, and has knowledge of what is good and what is bad. He must not be allowed to take fruit from the tree that gives life, eat it, and live forever. So the Lord God sent him out of the Garden of Eden and made him cultivate the soil from which had been formed. Then at the east side of the garden he put living creatures and a flaming sword which turned all directions. This was to keep anyone from coming near the tree that gives life. Hallelujah. My dear friend, stop sin. Stop standing against the rules of the Lord. Nshuti mukundwa, aha ijambo rikomeye ririmo ni ukwihana ibyaha no kubabarirwa. Nubwo wacumuye ku muremyi wawe, nubwo wagenze uko bidakwiriye, nubwo wishoye mu bikorwa bitari byiza bikujyana kure ku muremyi wawe, ariko ikino cyo gihe nicyo gihe cyawe. Niba uri umukristo ukaba warageze aho ugasubira inyuma, iki nicyo gihe cyo kongera gufata icyemezo, ukongera ukagandukira umuremyi wawe, ukongera ugatekereza ku byiza yagukoreye, ugatekereza yuko ejo cyangwa ejo bundi uramutse uvuye mu mubiri wajya hehe, Imana igusange, Imana ikugirire neza. Uyu munsi wa none tugarukiye aha ngaha, ariko uvanyemo iki? Nubuhe butumwa uvanyemo? Ese umwuka w'Imana ari kukubwira iki? Baza umutima wawe. Ese waba ujya mu bikorwa bikujyana kure n'Imana? Waba ujya mu bujura? Waba ujya mu busambanyi se? Ese waba warabaswe n'inzoga n'itabi n'ubusinzi buhanitse bwo rwo hejuru? Imana igusange, ibukaho wavuye ukagwa. Iyo umuntu akoze icyaha, ubwiza bw'Imana bumuvaho, agenda akagaragara nk'uwambaye ubusa. Niba yaririmbaga, niba yakoraga umurimo w'Imana, ntabwo byongera kubaho. Ariko we nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi ijwi rirakumanukiye, ijwi ry'Uwiteka Imana rirakuvugisha rikubwira ngo garukiraho, garukiraho inkota itakurya. Uwiteka Imana ijisho rye riguhoraho, rirakureba. Ko yaje asanga Adamu na Eva bamaze gucumura, aravuga ngo Adamu na Eva bumvishije imirindi baritanguranwa, baravuga bati bahunga ijisho ry'Imana, ariko ijisho ry'Imana ntaho warihunga. Imana yabajije Adamu ngo ese wakoze iki kuhunga bite bimeze gute? Umugabo ati twakoze icyaha, twariye rwa rubuto watubujije. Ese nawe waba waratangiye gucika intege? Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi, Imana iracyagukeneye. Uwiteka Imana aracyakeneye kukubona, aracyakeneye kubona wongera gusubira mu murimo wayo. Uwiteka Imana arashaka kukubona mu muryango wayo. Reka rero dusoze dusenga, kandi tuzi neza yuko hari icyo Imana igiye kugukorera mu buzima bwawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nshuti muvandimwe, mbere yuko dusoza iki cyigisho, hari umurongo umwe tugiye gusoma, umurongo umwe ugaragara mu butumwa bwiza bwa Ezekiyeli,
Ezekiyeli, ubutumwa bwiza bwa Ezekiyeli. Ezekiyeli, ubutumwa bwiza bwa Ezekiyeli. Ezekiyeli, ubutumwa bwiza bwa Ezekiyeli. Turasoma umurongo igice cya 18. Ezekiyeli igice cya 18, turasoma umurongo wa 20 n'uwa 21. Turasoma Ezekiyeli ibice 18 umurongo wa 20 n'uwa 21. Haravuga ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Umwana ntazazira ibyaha bya se, kandi na se ntazazira ibyaha by'umwana we. Gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri we, kandi ibyaha by'umunyabyaha bizaba kuri we. 21. Ngo ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha bye byose yakoze, agakomeza amategeko yanjye yose, kandi agakora ibitunganye bihwanye n'amategeko, ni ukuri azabaho, ntabwo azapfa. Haleluya! Nshuti muvandimwe, birasaba ko wongera kuba umukiranutsi kugira ngo Uwiteka Imana kwishimire. Ubwo tumaze kubisoma muri Ezekiyeli umurongo wa 18, ubugingo bukora ibyaha nibwo buzapfa, ariko eza ubugingo bwawe kugira ngo Imana ikugirire neza. The Bible says that it's the one who sins will die. The one who sin will die. And a son is not suffer because of his father's sins, nor a father because of the sins of his son. A good man will be rewarded for doing good, and an evil man will suffer for the evil he does. If an evil man stopped sinning and keep my rules, if he does what is right and good, will not die, he will certainly live. Do you want to live in Jesus' name? Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa, niko Bibiliya bivuga. Gira ubugingo buzima mu maraso ya Kristo Yesu. Fata icyemezo uhindukire nonaha kugira ngo umucyo w'Uwiteka Imana ukumurikire isaha nk'iyi, akakaba ari akanya kawe. Reka dusenge dusoza mu izina rya Yesu Kristo. Hamwe n'ibyo ngiye kugusengera, ufata icyemezo muri aka kanya, dufatanye kuzamura isengesho, kandi ufata icyemezo gikwiriye kugira ngo ijisho ry'Uwiteka rikurebe neza, ikiganza cy'Uwiteka kikubeho, ibyo uzakora byose bizakubere byiza mu buzima bwawe. I'm saying that let's stop by here, my dear friend. I have having hope that God will change your life and perform miracles in your life if you have taken the decision of stop sinning in the name of Jesus. Hallelujah. Let's pray in Kinyarwanda language. Mana ikomeye, Imana nziza, uri Imana y'igiciro, Imana nyamana, Imana itari bayari, Imana itari ryangombe. Ngushimiye imbabazi, urukundo byawe. Uhora ugira umwana w'umuntu akora amakosa, agakora ibyaha, agakora ibicumuro, ariko iyo yihanye akababarirwa, Bibiliya ivuga ngo ubugingo bukora ibyaha nibwo buzapfa. Ngo ariko umukiranutsi nafata icyemezo avuga ati ngiye kureka ibyaha, nongere nsubire ku murongo, nongere nihane icyaha, nzababarirwa. Niko rero nsengeye buri umwe wese ufashe icyemezo arukurikirana ubutumwa bwiza, mu izina rya Kristo Yesu umubabarire. Aho yanyuze hose, ibyo yanyuzemo umubabare, kuko afashe icyemezo. Uwiteka Imana Nyiringabo, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Urakoze Data kuko umubabarire. Sengeye abababaye muri aka kanya, sengeye imfubyi n'abapfakazi, sengeye abatishoboye, abo bose mbazamuye mu masengesho, abafite uburwayi butandukanye mu mpande n'impande, bose mbashyize mu biganza byawe. Bakoreho Uwiteka Imana Nyiringabo. Abenshi bagiye mu bapfumu bazi ko babakiza ariko biranga, abenshi bajya gushaka imiti mu bavuzi ariko biranga. Hari abarwaye kanseri, diyabete, umuvuduko, indwara zikomeye cyane, izizwi ndetse n'izitazwi, ariko Uwiteka kubw'ikiganza cyawe gikiza, ni ukuri bakoreho bakire, mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Urakoze kuko ubyumvishije Uwera wa Isirayeli. Icyubahiro, ishimwe no guhimbazwa bibe ibyawe iteka ryose, bisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Haleluya. Imana ishimwe kandi yabwe icyubahiro. Naho ubutaha, Imana nibishaka kandi kabishima.
nukuri ndabakunda cyane. Imana ibishatse tuzasubira naho utaha. I'm saying that remember to subscribe, share, and give a comment on this YouTube channel. May God bless you so much. Shalom, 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 shalom.